Yarambwiye ngo impamvu umenya bidakunda ngo ni uko ushobora kuba tubikora nijoro gusa. Ngo? Rero ngo twahura ngo ari na kumanywa, imibiri yacu ikarushaho kwiyumvanamo. Ahubwo n'ubwo dushatse twajya nyine mu cyumba tuka nyine ko. Ba, okay. Ngwino ahubwo. Gusa icyo nzi cyo nzabyara, icyizere cyo ndagifite. Wenda na mukanya ndaza kuza gusama. Niko se mu reba neza, uranyumva? Reba, urangaraguza agati uzi umubano ufitanye n'agakwayo kungana. Reba icyavuyemo, muri gukomeza kwikarakashura aho ngaho ngo urahari, urahari, ngo hamaze igihe, niyo waba warahavukiye. Gakwaya ni umunyabyaha wa wundi. Noneho niyo yanasohoka ntabwo azigera aba umwere habe namba. Ikindi kandi ndagiye. Ariko uko byari bimeze n'uko bimeze uko nguko, urabona ko byagabanutse ubu hari uko bimeze bwakiyongera. Nizere ko birunze. Ya, birarunze, urumva ko nakuzanye. Se byose nawe usubishyiramo? Yabanze kuri. Njye numva kureba urimo urarya, uzikorera umurwayi hano aryana peti, nta kintu cyiza nk'icyo ngicyo. Ngo? Mba numva nyine binshimishije kuko abarwayi benshi mbanyuraho ukabona bamuzaniye utuntu tw'imbuto, ukabona wapi, ukabona twamunaniye. Utu tuneke natwo turyoshye nkaho tuzi ko mfite inzara. Cyane, ariko wowe ndabona ufite kuraje, ngaho gerageza dukubite nko mu minota 2 gusa. Dukiza. Shyiramo agatege.